no mu rubanza yaza akabwira perezida w'urukiko ati isomo nashakaga yararibonye mu mubabarire sibyo gusa nyine nibi bintu byafata ku mavuta bafata ku mavuta turabona ko muhete yakoreye ubuvugizi pe abantu benshi baravuga bahataka polisi eh iki eh ngo mwamugaragaje ngo mukoze amakosa ngareba ngo iki ngo ngo byonyine ngari amakamera ngamakamera iki ngo nasaba gusiba video ze ibintu byinshi cyane none se shamu Rwanda fata ku mavuta n'umuntu nawe wirengagijwemo nabantu bakoresha imboga nkoranyambaga ntago natinya kubivuga abenshi noneho bamuciriye urwa urwa pirato ndabivuga njyewe ndabivuga nta soni mfite ndababwiza ukuri mwese mwese mukora ibyaha na numwe ibintu fata ku mavuta avuga mwese mwese mwirwa mubivuga na numwe utabivuga nuko ariho warezwe ariko uzikuva kunenga ugashaka kwigira umunenzi ariko uburyo uri kunenga na uri gukora ibyaha ngo umunenzi uri kwibasira umuntu sibyo se umunenzi abantu banenga ugasanga ngo geregango fatango ngo yakoraga ibi kandi nawe uri kubikora already uri kumutuka ngo cyari ngo ukamutuka ngo yenda ngo cyari cyaratinze ibintu nk'ibyo ngibyo bro rero kwigira abere abere cyangwa se nukwibonekeza krizo ya nukwibonekeza abantu bafite bajya muri bibiri hano bavuga ngo haraho uzagera abantu bose bakwange ariko usansigana n'umugabo umwe wenyine imana yawe na Yesu sibyo imana yawe niza kuba hafi kuko yaratutswe nawe wanewe warutahiwe n'ubundi yatahiwe nde oya bigize abere abere urumva n'urwa pirato biki fata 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 se fata ubundi kibyo yavugaga rimwe ga mwirwaga mu oya none ni mugoroba nabonye nabonye ibintu gute fata yavuze kuri muheto numva nago nago biri byo nago ari byiza zanditswe nande zanditswe na Ben kandi wareze ni mugisha Benjamin ubwo rero kandi guseka cyane nita oya genda gake genda gake urumva rero ngira ngo n'izi mbabazi n'imera nazitanze bakongera abandi bagakosora bakandikaho ko ari Mugisha Benjamin ibindi byo kuba yatanze imbabazi ntacyo nabyo turabishima yaba kwiyarurutswa n'igitekerezo cyiza yaba kwiyarurutswa bitewe n'ibyo abantu bavuga njyewe ntavuze ku mbuga nkoranyambaga byuzuyeho ni ukuvuga ngo ahangaha ntacyo nibura ni inzira nziza ni inzira nziza kuba fata ku mavuta yaramusabye imbabazi iminsi cumi n'inga yose ntazimuhe yendaga ikibazo kirangirire muri ribu ibingibi birerekana ko hari ni ukuvuga ngo iyo turebeye muri darubinikani urakoze darubinikani yawe rero igaragaza yuko ari kumushinyagurira cyari kumwishima hejuru niko abantu bamwe bari kubifata ate gute kiso ndaje musabye imbabazi saa yine urabizi neza ko nuzimba saa yine saa kumi ntari bufungwe kuko nagukoreye icyaha pe ariko ndaje ndapfukamye musabye imbabazi saa yine urazinyimye saa tanu urazinyimye kandi ubizi ko saa cyenda ndi bufungwe ucunze saa munani na mirongo itanu ntushyize imbabazi muri sisitemu zishyize kuri social media darubinikani yanjye rero uko byagiye ni abantu babiri batandukanye cyangwa yagiye guhinduza amazi niko wasanga yahinduje amazina ibaro iragira iti njyewe Mugisha Ben Arias de Ben Arias ni eke oya ni eke ey iremi wese buri oya ni eke ariko ijambo n'ibitwenge ngo bisigaye nabyo ngo bigize icyaha baragufu Arias de Ben ufite irangamuntu nimero tudashaka kuvuga utuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga akagari katukeyore n'andikira urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro
ndumenyesha ko ntanze imbabazi ku makosa yankoreye nkaba nsaba ko Sengabo Jean Bosco yarekurwa. Iretre yanditswe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 11. Notera asinyaho ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11. Gira icyo babwira. Amakosa arimo muri zino mbabazi. Gira icyo babwira. Mu byo tutazi neza nimba yarahinduye amazina. Ibyo ngibyo byo ntago nabigira ho comment cyane, ariko abamuzi bazi ko yitwa Mugisha Benjamin. Ibingi oya ukundanga umuntu wasanga yenda byarahindutse simbizi. No mu rukiko basomaga Mugisha Benjamin. Eh, mu rukiko basomye Mugisha Benjamin. Ni ukuvuga ngo izi mbabazi rero nago zanditswe n'umuntu wa nyabya. Ya, reka twizere ko mumeze neza cyane mwe mudukurikiye kuri Hills Empire ndetse na JB Rwanda. Mfite imbaraga maze iminsi meze neza ka kantu burarya no umuti ndashaka kujyana Joshua. Joshua reka tuvuge ngo Joshua. Joshua ni Jo nagari Jo. Joshua Joshua ndakujyana yo bagucanije yanjye akora bravo neza to cyaje waje kundeba mu rugo man numva meze nk'urwaye nanjye nashegeye pe ariko noneho umusore uhitomba kuri flashing ameze neza cyane ni umusore w'intarumiko ayo ni amagambo yose akoreshwa injege intarumikwa ikinindi jambo ni irihera nyine bashaka kwerekana ko umuntu ari umusore gutyo ubwo babyumvise so reka twizere ko abantu bose bameze neza cyane abantu badukurikiranye Kigali hari imvura eh bro nabonye inkuru yo mu burasirazuba bro ngo hari inzara nyinshi cyane eh guzi cyose cyabaye imyaka bateze kuri Radio One kugira n'ahantu abaturage bari gutangira kuvuga ngo Leta tushimire leta ngo yadufashije abana akaba arimo kurya ku mashuri ati badushakiye n'amashuri y'abantu bakuru natwe tujye turya ku ishuri eh barashaka gusubira inyuma bagajya kwiga se bro nyine hamaze iminsi urabona ino mvura twabonye Kigali ko ntacyo nakimwe kiri cyakoze byo mu ntara ngo imvura ntago yagiyirwa ya ngira ngo Kigali tumeze neza ya cyane ibintu bimeze neza cyane turi mu mpera z'icyumweru turi kugenda tugisoza gake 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 ya n'inkuru turi kugisoza inkuru nyinshi nyinshi cyane pe uyu mwaka hari abantu bavuga ngo uyu mwaka sinza amezi uzagira ariko uyu mwaka amezi uzagira ni menshi cyane kuko yandi kuvuga ko uho uri kubara usubira hasi kugira ngo tujye mu kwa 11 dushobora kuba turi gusubira mu kwa 10 no mu kwa 9 yego ubona ko nta cyizere yo kuzarangira vuba mu by'ukuri ibyambayeho ni ukubera Imana ndashima bambaye hafi muri byose bansengera n'abandi twabaga turi kumwe mu bibazo byose mureke dufatanye mu kubaka igihugu cyacu cyiza ndese ni ibyande yitwa nshuti muheto divine ubutumwa bwe ntacyo nakimwe mvanyemo ni wese wabyanditse yabyanditse dare ya twitter leba kuri ne kuri twitter aya nagarite bagariwe aya nabateka mitwe bagariwe leba nabateka mitwe be kuri twitter checking anyu twitter rero dore kibazo gisigaye kihaba twitter hasigaye habasaga umuntu saga yabayeho umuntu agata creating account agahita yita izina ryayo sintekereza yuko shuti muheto akakanya bitewe n'ibyamubayeho kuko nawe impamvu ntabwo wabonye ntabwo ese wowe ntabyo urabona ntabwo kwa mana ibi oya njyewe ntabwo wava muri biriya bibazo ngo uhite kuko nta nubwo tumumenyereye mu bintu byo kwandika ama statement atandukanye ntabwo nzi niba ari we ariko biri kuri tubonye abantu baje hadere bo babipostinze iriya twitter ntago ariye oka nibyo Muheto Divine yashima Imana nyine ariko kure no kwishima kuko bro hari aho bigera nyine wasohoka ukabafata umwanya ukashima Imana ukabanapfukama no hasi ukavuga Mana urakoze muri byose byagiye bimbaho twagiye rero ahubwo kintu ndi kureba ntimuturege aho buretse ikintu ndi kureba
Muheto ashobora kubona na Instagram ye ashobora kuba yikuye iyo ngiyo ntago ariyo mwihorera yikuyeho yayikura atayikura mwihorera iyi ni ya ingi kuri Instagram ubundi niho amakuru ye yayashyira Twitter bo barabeshya yego twagiye rero mwihangane banyakubahwa ntimujye kuturega bayo buretse gatoya gutangira ibi bintu tugiye kuvuga ngira ngo twifashishije abantu bagiye batanga ibitekerezo byabo kuri statement cyangwa se amagambo umuhanzi The Ben yanditse tukifashisha cyane cyane umuntu yamwibasiye naho tuzaguhera ariko twubaka ibitekerezo byacu bitarimo gusebanya bitarimo no gutukana yego fata ku mavuta yaramaze iminsi isaganira ngo 11 afunzwe ho yarafungiwe kuri station ya Ribu fata ku mavuta nga ari muri station ya Ribu yageze ahabona ku buzima aho biri kugana ro kugimageragere aca bugufi ashaka uburyo bari abantu abasaba imbabazi message zibageraho yari yaboherereje yimwe amatwi aka kanya ntabwo ndi mu bantu bari kuvuga ko fata ku mavuta atakoze amakosa yare yakoze turi kumwe gatanu kuri gatanu kubera yuko fata ku mavuta afite amakosa ariko bajya bavuga ngo ari amakosa ni ibyaha eh ntabwo ari amakosa ibyaha kurikiranwa atarahamwa ni ukuvuga ngo impamvu ari mageragere nuko urukiko rufite impamvu zifatika zituma bamukurikiranaho ibyaha yare yego ubwo rero ni ukuvuga ngo ntabwo ibyo byaha yenda arabihamwa ariko urukiko rwabonye ko ari impamvu zikomeye zatuma abikurikiranwaho cyane afunzwe aho turi kumwe gatanu kuri gatanu cyane neza cyane fata ku mavuta bivugwa ko yagerageje inshuro zitari nke zo kwegera witwa The Ben mu gihe yari afunzwe zo kwegera witwa Muyoboke kuko nibo bantu bari hafi ntabwo yari kujya gushaka The Ben ntabwo yari kujya gushaka Medi ndetse bivuga yuko nekiriya cyacya bahata atarakizi yuko ko uruka ko impamvu ataburanye bwa mbere ibyaha byagendaga byiyongera bongera muri system ibintu bamwima amatwi nibwo harya nejo twabonye uwitwa The Ben abwira fata ku mavuta ko kubana mu mahoro ari byiza yafashe foto ye ayishyira kuri Instagram ye yego arangije yandikaho amagambo akurikira yego yanditse amagambo y'icyongereza gusa muri make ndadashobora yerekanaga ko kugenekereza yerekanaga ko cyakuyareba okay nayibonye yaravuze ati nubwo amagambo yamvuzeho yanshenguye kuri we urukundo ruzahora rutsinda kuri The Ben yego urwango urumuri ruzahora rutsinda umwijima ndasabira fata ku mavuta gukizwa akanagira amahoro asaba ko ubutabera butangwa mu mucyo ariko bakagira ikigongwe
Sema imbabazi nubwo amagambo muri make yasiza ibikomere bikomeye ndasenga ngo ugire amahoro uciye bugufi kandi ufite amahoro muri make aha ngaha yari gushaka kwerekanaga yuko we ababarira ari innocent ari clear nibwajo metre wafata ku mavuta witwa fata ikaramu yahise amusubiza direct ni nko kumubwira ngo ese de ben umuntu maze imisi hafi 11 afunzwe ubu nibwo wibutse ko wa mubabarira ko dosiye yamaze kuregerwa urukiko nako ubushinjacyaha kubizi neza ko yamaze no kuburana azasomerwa ku ejo kuwa katatu kwereboranye kuwa kabiri ubwo izo mbabazi urumva ari ikintu na kimwe zivuze iyo minsi yose yashize Ben nibwo wibutse gutanga izo mbabazi umunyamategeko rero fatikaramu yamusubije ati iki ubundi yavuze yuko imbabazi ntacyo zivuze yego mu gihe izo mbabazi yandikiye kuri Instagram atazanditse ngo azohereze muri system urakoze cyane akira akira uburu urakoze Krizo hari umuhungu n'urugero tujye gutanga once comes tanga ikirego libira mufunga iwabo nagiye kubona barampamagaye barambwira ngo watubare tugahura tukaganira ko tugushaka twaruhe turaganira twumvikana uburyo amafaranga yange bazayama tumaze kubyumvikana ndibuka ko icyo gihe twagiye kwa noteri mu mujyi byari nka saa moya z'ijoro yari kuburana mu gitondo wandika imbabazi nandika nasanze banditse bashyira muri mirangi iranga muntu bavuga ko bamuhaye iki imbabazi direct iryo joro urupapuro rw'imbabazi bahise barwoherereza direct hehe muri dosiye y'ubushinjacyaha umuhungu yagiye kuburana icyaha cya yankuriye cy'ubusikama harimo imbabazi zanjye ko nagize iki ko namubabariye ko ntacyo bazari butaha icyo gihe urukiko rwagize iki direct ayisata rwaramurekuye kubera yuko muri dosiye iburana ye harimo imbabazi basanze harimo imbabazi zanjye Ben the Ben aranditse ngo urumuri kubana mu mahoro nibyo byiza gusenga no gusenga ariko byanditse kuri IG yawe ntunanditse n'urupapuro turaza no kugoroka kuri uru rupapuro narwo rwadutunguye ya twikwihutisha ikiganiro baraza kubyumva neza fata ku mavuta nubwo kijyo gituma umuca umuntu uzaba yamubwiye umuca amanza nukuvuga ngo oya umuntu uzaba fata ikaramu yawe isa mubwiye abwira the Ben Jumbabazi zawe nta na kimwe zivuze gusa hari akantu naje gutekereza nyuma yego the Ben nubwo yenda koko yagize ugukererwa mu gutanga imbabazi nge nkuko mbibona yenda ashobora kuba yabonye yuko fata ku mavuta nk'umuntu wabaye inshuti ye igihe kirekire agiye mu munyururu kandi abafana be bataza kubibona neza bose bamwatatse pe agahitamo gutanga izo mbabazi izo mbabazi ni zero nuzeye mubwiye ko nta kintu na kimwe zivuze ziraza kugira akamaro okay nibyo tujye usobanura izo mbabazi zaza kugira akamaro fata ku mavuta ko bisukweze cyangwa amezi abiri harya iki cyemezo cy'urukiko ntikijurirwa mu minsi itanu kishirwa mu minsi itanu ariko ikibazo gihari ni iki ngiki kuba yagiyeho kugira ngo yongere abone itariki yavuba izamugarura ku bujurire kujurira ni ikibazo cy'itariki ifunga n'ifungurwa itariki azarikura itariki azayi arayikura he ko bakubwira ko ko bakubwira ko metrewe ni ugomba kubijyamo nabo mu makini nawe agomba kubijyamo kugira ngo abone itariki yavuba yavuba kuko bro yamaze kumanuka urumva aho icyo gihe yego niba jurira yego
ndatekereza yuko izo mbabazi zagira icyo zikora zishobora kugira akamaro ariko turaza kugaruka kuri izo mbabazi nazo nabona amategeko neza oya harimo yuko harimo yuko harimo yuko niba hatanzwe imbabazi bakajurira urumva yuko hari ukuntu yenda fata ko mavuta bashobora kumworohereza agataha iduvuga nibyo so ejo rero fata ku mavuta rakatiwe iminsi 30 y'agateganyo agikatirwa nibwo abantu benshi batangiye kwa kubwira The Ben amagambo bamwe rwose akomeye The Ben uri indyarya The Ben uri ikunda witwa Godfather we yarakaye pera namutuka aravuga uri gushaka gukriyaringa izina ryawe kandi kuko nanjye niko nabibonaga byaragaragaraga umuntu wese yuko The Ben imbabazi atanze sha bro mana yanjye ni kwa kundi krizo mana yanjye zimwe bakubwira ngo reka tuguha mata ati bakubwira ngo nibaguha mata ntaguri bujye kwa muganga nkayakuzana muri sehashika cyangwa yakuzanira Faisal ayo mata yabakumara iki nundi wabo wagize iyi hari igihe nanone bajya bavuga ngo nukuramira nundi wamaze gupfa wageze yo so iyo munsi rero mu gitondo aje ku aya magambo se yande ya ex dira ikintu cyose yavuga kuri The Ben turacyumva harimo amaranga mutima ko yamufungishije harimo amaranga mutima kubera ko yamutsinze yaramubeshyeye kuko already yaramubeshyeye kuko iyo ata okay iyo ex dira bafunzwe The Ben ni ubara wara ari mukuri so aya gambo ya ex dira agira ati amagambo ya ex dira Exidira muramuzi umwe washinjwe kwiba telefone aranditse ngo birababaje kuba icyo wishakira ari uko uvuga ari ukuvugwa gusa nyamara ukinira ku buzima bw'umuntu nzi uko biryana byambayeho mu mpimbira ibinyoma birangira mbatsinze ndi kureba ukuntu mwigira nyoni nyinshi ngo mutanze imbabazi nyamara haburaga amasa ategeze kuri atatu ngo imyanzuro isomwe byonyine kwandika kuri social media urabizi ko ntaho bihuriye nuko inkiko zikora ni nk'ibyo washatse kunkora imana igatabara gusa nizera ko rimwe uzasogongera ku ngoroka z'ibyo ukorera abandi witwaje iryo zina nyamara abo uhemukira bari no mu bagufashije kuryubaka Exedira aha ngaha rero tugirageje kureba ku bitekerezo by'abantu bagiye batandukanye byinshi byagiye bijya ku mbuga nkoranyambaga bagaragaje yuko zirambabazi The Ben yatanze atari imbabazi z'ukuri kubera ko ikintu cya mbere yazitanze igihe cyarenze yego azandika kuri social media ngaho kugira ngo nazitange wenda nibajya gusoma iyo rura rupapuro aruhereza umwavoka wa fata ku mafuta akahita rwirukansiriza wenda muri systeme hari urya imyanzuro wenda bari kuyi gutekereza ho gake iyo watanze imbabazi bo wazitanze aka kanya rero nta n'ubushobozi ubu ngubu afite ku bintu byerekeranye n'ikirego kubera ko ubu ngubu ufata ku mavuta araburana n'ubushinjacyaha yego byarangiye The Ben niyandika agasaba kwisanisha n'ikirego yego kugira ngo azagire icyo avuga cyangwa se akaba yagira iki yagenda agakurishamo ibyo birego nimba birimo kuko we yamaze no guhakana ko bitarimo none se bwa mbere uraje ngo ntago nigeze murega bwa kabiri wanditse iretre wandikiye urukiko amazina arimo ntagara yawe none se harya ntagariyo harimo amazina n'uretse gatoya yego vugisha ukuri iyi barwa y'imbabazi yanditse nabi yego serious The Ben ntago yitwa Mugisha Ben banzu yisome zana banzu yisome ntago yitwa Mugisha Ben yitwa Mugisha Benjamin
ubwo yuzanye Benjamin na Ben na abantu babiri batandukanye tanga yagiye guhinduza amazi niko wasanga yahinduje amazina ibaro iragira iti ngewe mugisha Ben Arias de Ben. Arias, oh yeah, ni AKA. Ire mi wese buri. Oh yeah, ni AKA. Eto ya kuri bitwenge ngo bisigaye nabyo ngo bigize icyaha. Baragufu. Yeah. Arias de Ben, ufite iranga muntu nimero tudashaka kuvuga. Utuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga. Akagari katukeore nandi churu chiko rwibanze rwa Kicukiro ndumenyesha ko ntanze imbabazi ku makosa yankoreye nkaba nsaba ko Sengabo Jean Bosco yarekurwa iretre yanditswe ku itariki 5 z'ukwezi kwa 11 notera asinyaho ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 Gira icyo babwira. Amakosa arimo muri zino mbabazi. Gira icyo babwira. Mu byo tutazi neza nimba yarahinduye amazina. Ibyo ngibyo byo ntago nabigira ho comment cyane ariko abamuzi bazi ko yitwa Mugisha Benjamin. Ibingi oya ukundanga umuntu wasanga yenda byarahindutse simbizi. No mu rukiko basomaga Mugisha Benjamin. Eh mu rukiko basomye Mugisha Benjamin. Nukuvuga ngo izi mbabazi rero nago zanditswe n'umuntu wa nyawe. Zanditswe nande? Zanditswe na Ben. Kandi wareze ni Mugisha Benjamin. Ubwo rero kandi guseka cyane. Oh ya genda gake, genda gake. Urumva? Rero ngira ngo nizi mbabazi nimera nazitanze bakongera abandi bagakosora bakandikaho ko ari Mugisha Benjamin ibindi byo kuba yatanze imbabazi ntacyo nabyo turabishima yaba kwiyarurutswa bitewe n'ibyo abantu bavuga ngewe ntavuze ku mbuga nkoranyambaga byuzuyeho ni kuvuga ngo ahangaha ntacyo nibura ni inzira nziza kuba fata ku mavuta yaramusabye imbabazi iminsi 10 yose ntazimuhe yenaga ikibazo kirangirire muri ribu ibingibi birerekana ko hari nukuvuga ngo iyo turebe muri Darbinikani urakoze Darbinikani yawe rero igaragaza yuko ari kumushinyagurira cyari kumwishima hejuru niko abantu bamwe bari kubifata ate gute kiso ndaje musabye imbabazi saa 4 urabizi neza ko nuzimba saa 4 saa 10 ntari bufungwe kuko nagukoreye icyaha pe ariko ndaje ndapfukamye musabye imbabazi saa 4 urazinyimye saa 5 urazinyimye saa kandi ubizi ko saa 9 ndi bufungwe ucunze saa 8:50 ntushyize imbabazi muri system zishyize kuri social media Darbinikani yanjye rero uko byagenda kose kanicare neza noneho tuganire fresh uko byagenda kose the Ben haba ndibaze yaba zitanze zikwiye ku mutima yaba zitanze atazikwiye ku mutima icyambere cyo yazitanze yego yazitanze yego kuko hari n'igihe atari no kuzitanga akamwihorera icyo ngicyo cyo nge nta kibazo nyifite kuba yatanze imbabazi ahubwo gutanga imbabazi ukazishyira mu itangazamakuru ntekereza ko atari ikintu cyiza ni ukugira ngo wigaragaze nkaho icyo ngicyo nicyo ngaye kandi ni ukugira ngo wigaragaze ukazishyira mu itangazamakuru already n'ubundi umwanzuro wamaze gufatwa yego iyo atanga imbabazi roki nta muntu ubizi nese nk'ubu reba nk'ikibazo gihari yenda si reba nk'ikibazo gihari ni muri iranga muntu y'abantu bose bay postings kandi bura niba ari ikintu cy'ambere wakubwira kibanga umuntu wagiye gushyira hanze zino mbabazi kuki atafashe iyi ni muri ibanga yenga yiranga muntu yenga ibi bintu nyine babikoze uri bukabajya gusohora yandirimbe ejo bundi bakabanza gushyira hanze
babikoze bihu uri kandirimba babanje arya bashanze yande ya niyo boss niyo boss nungu ubu urifashe umuntu wasoye n'urupapu ushyize hanze nimero ziranga muntu z'umuntu kandi bro niba ari kintu wakubwira ko kigomba kuba private harimo nimero yawe iranga muntu nimero ya konti ya bank yawe ari ibintu mane biri personal kuri wowe umuntu wa mbere wa sharing ya sharinga yafashe wenda zino nimero za rimwe rimwe 9 akazihisha agasiga undi ngimibari biri ya nyuma ni nayo mibi mane imibari ingitatu ya nyuma niyo mibi cyane nk'umuntu ashobora kujya kuyandikisha simu kadi akahita baruza kuri the ben rwose rwose ben rwose wajya kubona umuntu ejo ribu iraguhamagaye kuko tubona nimero inshyashya waguze nyine ukavuga se yihe ati ni hari nimero ibaruye kugurya bro nimero yiranga muntu ni ikintu umuntu akoresha ubu umuntu yabishatse yagushyira muri system yose ashaka sibyo se okay the ben rero yenda ngiye muvaho kugite cyanjye muvaho ibyo abantu bavuga ubwo ngubwo nyine yatanze imbabazi reka tumanze tunamugarukaho cyambere yatanze imbabazi una wabaye imfura yego nuko wenda bazitanze byarangiye ariko wazitanze hari n'utana zitanga umunyamategeko nawe yivuga ngo ntacyo bimaze azikoreshe mu mategeko ye yize uzi ikintu umunyamategeko cye cyamubabaje abigorofanye nawe ukuntu sibyo uzi cyatanga cyamubabaje uzi cyamubabaje nuko umukiriya we amanutse bari bamukatiye ore ya amanutse ariko n'ubundi nazifate yazijuririshisha nimba no kujuririshisha kujurira yajurira azikoresha iki ajurira oya oya azikoresha jurira oya azikoresha jurira ajuririsha iko ariko barayaje ya ponotinya ariko se ubwo rero fata ku mavuta ngo rero nange ngaruka kuri fata ku mavuta nubwo izo mbabazi baziguhaye ntago baravuga ngo umugabo mbwa aseka imbohe ariko nanone mu byukuri fata ku mavuta bigaragara yuko urubanza rwe urubanza rukomeye yego rukomeye cyane kubera ko umavuta nawe yavuze amagambo akomeye cyane urukiko yanagize n'ubwoba yavuze amagambo akomeye cyane mu rukiko ariko rero n'ahandi hantu ahandi hantu hatereye ikibazo n'ahantu hamwe honyine yavuze amagambo akomeye pe twese turikanga ariko turi kugirana tugasanga mfata ku mavuta muri system harimo ko the ben ariwe wa murese the ben akongera kaza muri system ati sinamurese akongera akagaruka ati mu wa muntu muhaye imbabazi ndi gusaba ubushinjacyaha ko muhaye imbabazi kugeza n'ubu nyine urubanza rwe ukabona rugiye kwa nkuru cy'abana ariko ikibazo cy'urubanza rwafata ku mavuta hari ibintu byagiye hanze mbona ko yenda byari kujya mu mi kuko amagambo bitari ngombwa yuko avuga yego ibyo uvuga nibyo ariko we hari amagambo bitari ngombwa ko avuga we yahere hasi ashaka kwerekana ngahubwo ahurwo rwango bamufite rwaturutse nico gituma yagiye kubivuga rero sibyo nizera ko ahubwo uru rubanza bari turusaba rukajya no mu muhezo ntabwo bari biteguye ntabwo bari biteguye ko biriya bintu biri buvugirwemo ntabwo bari biteguye ko ibintu biri buvugirwemo kuko biriya bintu iyo bivuga mu muhezo hari amabanga runaka umucamanza yari kuyumva ariko abantu ntibayumve ariko aka kanya arandagaye mu muhanda ibintu bitagaragara neza kumva umuntu wiyubashye wubahaga niba koko nk'ibintu byavuzwe ari byarari kwe nk'ikigambo nka kiriya nimba bifite ibimenyetso waba wa mugabo we waba wandije isura yawe pe uburyo abantu bagufataga nabonye jera nakoze n'ikiganiro ariko bivugaho ariko byaba bigaragara nabi niba ari byo koko kuko nukanya dushobora kuba twicaranye najya hara nkavuga ikintu tutavuganye cyangwa se wambwiye ariko ntafite ikimenyetso byaba bitagaragara neza ugafata uwo utaramanutse asanze yo Jean Paul asanze yo rwema ndavuga no ku mihanda gusa asanze yo ni benshi asanze yo Jean Paul rwema abo ngabo abandi reka tubihorere mube hafi umugore we kandi
mube hafi mudakora ubaritazari kuko ushobora kujya kuba hafi umugore wafata ku mavuta ujyanye no kuba baritazari sibyo kuko no mukintu yavuze yaravuze ngo impamvu ngomba kubasaba imbabazi munamba barire nuko ari njye utunze umugore n'abana batatu abana batatu nagara abana bake muri Kigali byonyo no kwitunga ubwa wari giye ubona bigoranye bro sibyo kabona wari ufite nk'umbi 200 uvanyemo ariko rero iki muri ya big man yego amategeko na santima gira nyine nta oya ndavuga bamube hafi yo kuvanga abana oya ndi kuvuga bamube hafi ibyo ngibyo yo wakoze ikosa niyo waba ufite niyo ufite abana igihumbi bose bisibo ababe niba ari ukwezi oya ntamukuye kuri payroll bro byaba ari byiza ntamukure kuri payroll niba ari 400 ajya avuga ati 400 umugore wafata ku mavuta 200 cyangwa se agenda amubwira ati inzu murayikodesha inzu nzajya nyikwishyurira uje nawe urwana nibi nyina sibyo no mu rubanza yaza akabwira perezida w'urukiko ati isomo nashakaga araribonye umubabarire sibyo gusa nyine nibi bintu byafata ku mavuta bafata ku mavuta turabona ko muheto yakoreye ubuvugizi pe abantu benshi baravuga bahataka polisi eh iki eh ngo mwamugaragaje ngo mukoze amakosa ngareba ngo iki ngo byonyine ngari amakamera nk'amakamera iki ngo nasaba gusiba video ze ibintu byinshi cyane none se sha mu Rwanda fata ku mavuta n'umuntu nawe wirengagijwemo nabantu bakoresha imboga nkoranyambaga ntago natinya kubivuga abenshi noneho bamuciriye urwa pirato ndabivuga njyewe ndabivuga na soni mfite ndababwiza ukuri mwese mukora ibyaha na numwe ibintu fata ku mavuta avuga mwese mwirirwa mubivuga na numwe utabivuga nuko ariho warezwe ariko uzikuva kunenga ugashaka kwigira umunenzi ariko uburyo uri kunenga na uri gukora ibyaha ngo umunenzi uri kwibasira umuntu sibyo se umunenzi abantu banenga ugasanga ngo geregango fatango ngo yakoraga ibi kandi nawe uri kubikora already uri kumutuka ngo cyari ngo ukamutuka ngo wenda ngo cyari cyaratinze ibintu nk'ibyo ngibyo bro rero kwigira Abere cyangwa se n'ukwibonekeza Krizo n'ukwibonekeza abantu bafite bajya muri bibiri hano bavuga ngo araho uzagera abantu bose bakwange ariko usasigara n'umugabo umwe wenyine Imana yawe na Yesu sibyo Imana yawe nizakuba hafi kuko yaratutswe nawe wane wari utahiwe n'ubundi yatahiwe nde Oya bigize abere urumva n'urwa pirato wiki fata ubundi kibyo yavugaga rimwega mwirwaga mu Oya none ni mugoroba nabonye ibintu gute fata yavuze kuri muheto numva nago biri byo nago ari byiza kujya kuzana amateka y'ababyeyi be nago bro na nago nyine je ni ikiganiro yacu ba prodinze numva ntazi byo ari byo Ibere hanze n'ago nabijya nyine n'ago twabijya mu ariko bro nyine aho bigera kumva nyine haje makana uri kanze umuntu kumva ravuze ngo papa we yakoze ibi bro yavya ngibyo steam imona byo nzi ana yanje simbi reka twigendere fata iha nta nabonze na wenze muheto na nwanze ngewe wari wahura nawe sindana njye usibye kumubona mu ifoto ari no kuri video ariko nabonye hano yagongeye aka video naragafashe di hari hantu yagonje hari ibintu byinuze bashyize bigire kambi kwereka bashyize bya ha hantu haba ha crime scene crime scene ari wabya boro eh aba bona se eh aka nabi sa na hanga crime scene eh mikindo bagiye bayitambiriza bwabona ubwo mutuko yego n'umwero ubwo nuko bimeze nyene muryango wafata mwihangana abakunzi bafata mwihangane bajya bavuga ngo umugabo mgaseke mbara ndumva ari byo ngibyo twigendere murakoze mugira ijoro ryiza
gato dole.